Bigenda nabi noneho. Siporo za fresh. Ese ukuntu mva meze noneho? Ndumva napfuye. Ariko siporo ni icyokere wabizi. Ahubwo se ko mbona wa mugani siporo na gake. Njyewe ndamugutwaye cyangwa kirakora. Nawe icyo ubwanwa bukora. Ni ukuri kw'Imana namwishe. Nta n'isoni wakitegeye. Bihaguruke twigendere hasi. Ngiye kugukoresha siporo noneho. Ewa buryo noneho. Buryo umubiri wanjye. Ah, traje traje. Yego rata. Sheri garuka nkubwire gato. Ariko utarakara. Oya ntubizi se ntabwo ibintu byo kurakara njya mbiki. Urabizi? Menya impamvu utabyibuha. Ni iyihe? Utazana icyokere mu maso uri muri siporo. Ubuguru bwarumye. Ushaka ukana ushyizemo ntabwo aba ari sawa. Urakaye twavuga mfite uburakari. Byari story sheri wanjye, byari story. Wajya guhishwe n'amatabi. Hasi byari story sheri twigendere. Tugende. Muko wambwira urwo ruswende uri kumwe rukaza nkagwitumira ra ruzo ndarucuma. Uze ruswende ni yabanyibeshye ntabwo ndi ruswende. Sindi ruswende bisobanuriye. Yampaye nka muzehe cy'isomo cyose cyatangije batatu batu baturwe butako bitanda. Niko ruswende ntawe uzi n'umwana muto shaka cyavura ataramenye ko. Muze ngiye wanyibeshye ngiye mwogo ndabasha. Uyu mugabo ashobora kuba asa. None se kuvuga ngo mwogo ngo urabasha. Mana jya mwubaha so nako mwana muto jya mwubaha abantu babakuriye kubera ko uyu umuntu agukuriye agukeneye uramwubaha n'uyu mwana mucaka namwitiza nkamwe. Witiza de muze. Uranyumvira uru rusaza di. Usikaze wowe mwasaze. Shaka twigendere. Tugende. Reka twiyere turekura cya gisaza mwihereke yarati. Shandananiwe shafa. Ariko sheri hari ikintu bura kitanshimishije. Igiki se? Numvisha ko ibisaza by'ikigihe byataye umuco. Aya basaza b'ikigihe ni kwata wumva ture tutwana duto. Nyumvira nka kiriya gisaza nuko. Nako oya sha nako namaze gatanga umutwe daraseruvo daratete. Nako nakiki. Nakiki. Namaze kugata mu mutwe ko nagabitse muri servora. Ko nakabitsera icya mbere urusaza nizo. Icya kabiri nyita mwenye birombe wewe. Wongera gushonga. Ndebera ko normal now. Icya gatatu. Sindi bya bisaza bitazi by'inzembe genera. Ifirimbi wowe. Ndanyumvira iki gisaza ko icya gatatu. Muze kuvuga nabi bibwirwa abakuru byakabwiwe abato. Ntungiye naswema naswe sinzi mustare we. Abo bona nase samba zuko sanga susa ziguiza ruse kukazi. No gusubiza ibusu buso kuri so mu isoko acyana. Ndagufashe bombo clap. Nonsense. Mva ngura wese gisaza emeze bite? Unyise? Muzehe. Subiramo twumve unyise. Ariko none usaba saza nturi muzehe. Kulikitaka. Kulikitaka. Chai. Nako petit free. Continue. Aha. Ese bigenze bite? Mbere yuko mubaza ikintu cyari kinzanye. Ko wari wambaye imyenda y'abasaza ukaba uhindutse bigenze bite? Ubaye umusore mu bigenze gute? Subira kure mbaza icyo ushaka kumva bidashaka kubaza nabyo ubireke. Reka nkubaze ibyo nashaka kubaza ariko nawe ngaho karengera. Wakomeje sha wa mugabo we ntakubura ugutura. Oya oya. Nta mukobwa mbona uciye aha ngaha mwiza gutya n'iki n'iki ntabwo ugeze umubona. Amaye nawe turashize. Karabaye. Amaye nkaho kisa sa musenge twarumwe. Kurambaza umukobwa ese basi umukobwa ni mushikawe. Oya. Ni mama wese basi hoya nosone. Ishwi nta nicyo dupfana ariko ugiye ndamukubajije. Uramumbaza ibiki? Uretse ko kumwe ngo muramushigikirana we wayi. Oya oya. Inyana y'imbwa y'umukobwa yari yankubise. Inyana y'imbwa yankubise. Uzi yuko ngo seko n'ubwanwa ngo fye. Ko bwari urengero we. Sore musore wanjye wakuzwe na mama wawe cyane. Haravyaye mama nawe wavyaye kare gakoshwa wewe abantu yaribesha. Wakuzwe n'umukobwa? Akwise n'umukobwa haravyaye mama. Nawe uwo mukobwa wamuvyaye yagiye ku gasozi agira bene bagira ngo fye. Bakanye. Ushatse kuvuga ko ari shetani? Oya, si shetani. Umurezi yitonze aritonda. Ose. Petit kabisa. Ngo sorry. Sorry so musore kandi soni. Reka nta nisoni ngo sorry marangi uranshiramo inshi nkiza. Ese yandi hangana. Sende peti yako. Sheri. Singuyu none nakubwira gufite amabuno meza. Yambye abantu murakunda nasigane mukunda ntibamujyanye ureba. Birandeba nyina uri nyina yinka. Yimbwa naho naye ngushira ahantu. Dufata amabuye umuhura wakomeza kujyana umukobwa tuvuga. Okay,